Kristo bavandimwe Kristo yaza kuzwe. Amasomo y'igitambo cya misa cyo kuwa gatatu tariki 9 ukwakira 2024 icyumweru cya 2027 gisanzwe umwaka wa liturujiya B. Abatagatifu twiziza none ni mutagatifu Tennis de Paris, mutagatifu Domina, mutagatifu Jean Leonari ndetse na mutagatifu Louis Bertrand. Isomo rya mbere ni isomo ryo mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyagalati umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kujya ku murongo wa kabiri n'umurongo wa karindwi kugera ku murongo wa 14. Naho Zaburi ni Zaburi 117 udukubo 116. Ivanjiri amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na mutagatifu Luka umutwe wa 11 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 4. Bakristu bavandimwe ni mucyo dutega amatwi ijambo ry'Imana. Isomo ryo mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyagalati. Bavandimwe, nyuma y'imyaka 14 nongera kuzamuka Yerusalemu ndi kumwe na Barinaba na Tito ndamujyana. Nazamutseyo ari uko Imana yabimpishuriye. Mbanyuriramo ibyerekeye inkuru nziza nigishaga mu mahanga, abayobozi bo nyibasobanurira birambuye twiherereye. Kwari ukugira ngo menye niba nirukira cyangwa narirukiye ubusa, ahubwo ndetse babonye ko nashinzwe kwamamaza inkuru nziza mu batagenywe nk'uko Petero yashinzwe mu bagenywe, kuko wahaye Petero kuba intumwa mu bagenywe ni nawe wampaye kuba intumwa mu banyamahanga. Nuko Yakobo, Petero na Yohani kandi aribo bitwa inkingi bamaze kumenya ingabire nahawe, turumvikana baduhereza ukuboko njyewe na Barinaba ngo twebwe tujye mu banyamahanga naho bo mu bagenywe. Batwihanangiriza ikintu kimwe Rudori, ko tuzajya twibuka abakene ari nacyo nihatiye gukora. Nyamara ariko ubwo Petero yazaga Antiyokiya nahanganye nawe kuko byari ngombwa kumugaya. Koko rero mbere yuko haza abantu bo mu gice cya Yakobo yasangiraga n'abanyamahanga, aho baziye aravunura aritarura byo gutinya abagenywe. Nabandi bayahudi bigana uburyarya bwe bigeza aho na Barinaba yoshywa nabo kuryarya bene ako kageni. Njyewe rero mbonye ko batagororokeye ukuri kw'inkuru nziza, mbwira Petero bose barora nti, niba wowe w'Umuyahudi ugenza nk'abanyamahanga aho kugenza Kiyahudi, ushobora ute guhatira abanyamahanga
kugenza kiyahudi iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na mutagatifu Luka. Mahabuzo nyagasani. Umunsi umwe Yesu yari ahantu asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, mwigisha natwe dutoze gusenga nkuko Yohani yabigenjereje abigishwa be. Nuko arababwira ati, igihe musenga mujye muvuga muti, dawe izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ifunguro ridutunga uriduhe buri munsi, utubabarire ibicumuro byacu kuko natwe tubabarira ababiducumuyeho, kandi ntuduterane mu bitwoshya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Soul, you are.